ngaba umustari mu ijuru. Ku umustari mu ijuru ni ikirere, ni uguca bugufi, ukubaha Imana, ugasenga ndetse ukubaha n'abo yaremye, ukaberera imbuto zikwiriye abihaniye. Umuntu utera imbuto zikwiriye abihaniye, uwahaye azabwihorera. Kuko jyewe sijye azabazaniye ubutumwa, njyewe ubutumwa nanjye Imana irabumpa iyo nyigiriyeho umugisha. Uwo muntu rero utagiriyeho umwe, mwitonde ugarukire aho ngaho. Bantu mutuyoboye, nimutuyobore inzira y'agakiza, nimutuyobore inzira y'umusaraba, mutuyobore kubaha Imana ndetse n'abantu yaremye. Nutanyigisha kubaha Imana ndetse n'abantu yaremye, ntabwo nzabona Imana ntabinyuze muri we. Uyu munsi ngarutse mbabajwe n'ibintu byinshi kandi bitandukanye. Umunsi wa none biri kugaragara yuko hari abantu bari gushyirwa mu majwi ko bariye inkunga abadiaspora batanze kugira ngo bazishyikirize Imana ngo yavuganye nanjye. Yavuganye nawe, ariko niba yaravuganye nawe ko izakuzamura, ugomba nawe kuba support w'imirimo y'amaboko, kubera ko ijambo ry'Imana riravuga ngo nzahira imirimo y'amaboko yanyu. Usenga Imana witwaga Karuvari reba ku rugwiro rwa Sportif y'Imana uwamugisha udahwema kubana natwe umunsi ku wundi. Imana idushoboje, tubashimiye uburyo mukomeje kuganira natwe muri komenti, ndetse n'uburyo mukomeje gusangizaho abantu twabateguriye, ndetse n'iby'Imana iba yaduhaye tubazaniye. Uyu munsi nje mbazaniye ikiganiro mudasanzwe mwumva, mudasanzwe mumenyereye kumva mu matwi yanyu. Imana ishimwe cyane. Reka dutangire dusenga Imana. Imana byose, imbaraga zawe ni ngari, imbaraga zawe zirahebuje. Urinda abantu, ukabarinda ibyabatera impagarara. Uwiteka ushimirwe ko uba mu ruhande rwa buri umwe wese ubasha kudukurikira, ndetse abatadukurikira ukomeze ubagirire neza. Twongeye kubasuhuza uyu munsi tugarutse mu kiganiro cyo gushima ndetse no kunenga. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi ndi bwibande cyane ku bantu b'abatanga buhamya babimazemo igihe, bigaragara yuko ku munsi wa none bari gutanga ubuhamya butari bwiza, bitewe n'uko bakomeje kuba abasitari cyane baraguka, none aho gukorera Imana ndongera ngaruke no ku bantu Imana yahamagariye kwamamaza ubutumwa, bakaba barushijeho ahubwo kwangiza ubutumwa bwiza. Nongere ngaruke ku bantu bafite ibinyamakuru bafata abantu bakabashyira ku binyamakuru, kandi mu by'ukuri bikagaragara yuko abo bantu bakeneye ubufasha, kandi n'ubufasha bakabuhabwa. Biragaragara ko hari abantu bari gushyirwa mu majwi yuko hari ubufasha bw'abantu baba barariye. Imana ibababarije. Uyu munsi ngarutse mbabajwe n'ibintu byinshi kandi bitandukanye. Umunsi wa none biri kugaragara yuko
hari abantu bari gushyirwa mu majwi ko bariye inkunga abadiaspora batanze kugira ngo bazishyikirize ba nyirazo bakaba batarazi bashyikirije kandi abo bantu bakaba bafite umubabaro mwinshi n'agahinda bakavuga bati se ni Imana twakoreye ni Imana twavugaga ese uyu muntu nitwe yarahaye cyangwa ntago ari twebwe Imana ibababarire umuntu wese uzi yuko yaba yarishe umurimo w'Imana agarukira aho ngaho asaba Imana imbabazi Imana ntago ari ingome Imana irahindukira imuha imbabazi Imana ishimwe cyane turongera tugaruke no ku bantu batanga ubuhamya bwabaye n'ubutarabaye ese nshuti yanjye ubuhamya uri mutanga nibuzi yuko atari ubuhamya wanyuzemo ubuhamya butanze ngo bufashe iki ubutanze ngo bufashe nde ubutanze ngo bukore iki ko atari message Imana yaguhaye ngo ujye usangiza abantu iyi message wayigumaniye nanjye ndi umunyamakuru ariko jyewe umuntu uzaza azanye ubutumwa Imana itamuhaye azabwihorere kuko jyewe sijya azaba azaniye ubutumwa njyewe ubutumwa nanjye Imana irabumpa iyo nyigireho umugisha uwo muntu rero utagiriyeho umugisha ku Mana ngo muhe ubutumwa anzanira azabyihore bimaze kugaragara yuko abantu barushijeho kumenyera Imana Imana ntago imenyerwa niba utamenyera umubyeyi wakubyaye kuki muri kumenyera Imana mugarukira aho ngaho mureke kumenyera Imana ntago Imana imenyerwa Imana ntimenyerwa nubwo yatanze umwana wayo Yesu kugira ngo agupfire kugira ngo Satani atanyaga ubugingo bwawe ntago ari ukugira ngo ntago yigeze umutanga kugira ngo abantu mumenyere Imana ahubwo kwari ukugira ngo mumenye inzira y'umusaraba mumenye inzira y'abarokore bantu mukoresha ibinyamakuru mwitonde Imana nayirushijeho kurakara kuko icyo yabahamagariye ntago ari cyo muri gukora mwitonde cyane mwitonde kiritse ba nyirazo bakaba batarazi bashyikirije kandi abo bantu bakaba bafite umubabaro mwinshi n'agahinda bakavuga bati se ni Imana twakoreye ni Imana twavugaga ese uyu muntu nitwe yarahaye cyangwa ntago ari twebwe Imana ibababarire umuntu wese uzi yuko yaba yarishe umurimo w'Imana agarukira aho ngaho asaba Imana imbabazi Imana ntago ari ingome Imana irahindukira imuha imbabazi Imana ishimwe cyane turongera tugaruke no ku bantu batanga ubuhamya bwabaye n'ubutarabaye ese nshuti yanjye ubuhamya uri mutanga nibuzi yuko atari ubuhamya wanyuzemo ubuhamya butanze ngo bufashe iki ubutanze ngo bufashe nde ubutanze ngo bukore iki ko atari message Imana yaguhaye ngo ujye usangiza abantu iyi message wayigumaniye nanjye ndi umunyamakuru ariko jyewe umuntu uzaza azanye ubutumwa Imana itamuhaye azabwihorere kuko jyewe sijya azaba azaniye ubutumwa njyewe ubutumwa nanjye Imana irabumpa iyo nyigireho umugisha uwo muntu rero utagiriyeho umugisha ku Mana ngo muhe ubutumwa anzanira azabyihorere bimaze kugaragara yuko abantu barushijeho kumenyera Imana Imana ntago imenyerwa niba utamenyera umubyeyi wakubyaye kuki muri kumenyera Imana mugarukira aho ngaho mureke kumenyera Imana ntago Imana imenyerwa
mana ntimenyera nubwo yatanze umwana wayo Yesu kugira ngo agupfire kugira ngo Satani atanyaga ubugingo bwawe ntago ari kugira ngo ntago yigeze umutanga kugira ngo abantu mumenyere Imana ahubwo kwari kugira ngo mumenye inzira y'umusaraba mumenye inzira y'abarokora bantu mukoresha ibinyamakuru mwitonde Imana nayirushijeho kurakara kuko icyo yabahamagariye ntago ari cyo muri gukora mwitonde cyane mwitonde ugarukire aho ngaho bantu mutuyoboye nimutuyobore inzira y'agakiza nimutuyobore inzira y'umusaraba mutuyobore kubaha Imana ndetse n'abantu yaremye nutanyigisha kubaha Imana ndetse n'abantu yaremye ntago nzabona Imana ntabunyuze muri wowe niba Yesu ari umunyembaraga zishobora byose ndetse zigakiza n'abantu kubera iki yaciye bugufi akajya ku musaraba abantu bishatse kuvuga iki abantu ikindi kintu gikomeye cyane abantu babuze urukundo muri bo kandi Bibiliya iravuga ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo udafite urukundo muri we ntaba afite Imana kubera yuko Imana tuyibonera muri wowe Imana tuyibona binyuze mu rukundo ugira Imana tuyibona binyuze mu mbuto wera ese wowe wera izihe mbuto abantu bagusoromaho amaronji abantu bagusoromaho pome abantu bagusoromaho intoryi abantu bagusoromaho inyanya abantu bagusoromaho imineke abantu bagusoromaho iki wowe ufite izihe mbuto genzura neza igiti cyawe imbuto cyera igiti mvuze ni iki ni umutima kuko imbuto zose wera zituruka imbere ku mutima Imana ishimwe cyane ndabizi neza ubu butumwa hari abo butari bunezeza ariko abo butanezeza ni abantu badashaka kumva ijambo ry'Imana ariko abantu bashaka kumva ijambo ry'Imana ubwo buri bububake bubasubize mu mwanya mwiza Imana ishimwe cyane Haleluya. Mu bigaragara hari abantu batinze gutabarwa bitewe n'uko hari ibyo Imana yabahamagariye gukora bakabica ku ruhande. Abo ngabo ni akazi kabo. Impamvu ubutabazi bwabo butinze ni uko nabo batinze gushyira mu bikorwa iby'Imana yabahamagariye. Bityo rero njyewe ndakomeje gukizwa. Njyewe ntabwo abo bantu turi kumwe njyewe ndakomeje. Umuririmbyi ari kuririmba adashaka kwamamaza ubutumwa ahubwo ashaka kuba umusitari njye navuga ngo umusitari ni Yesu kuko nta wundi muntu ngomba uvugwa kurenza Yesu Yesu niwe mwami w'isi yose niba ari we mwami w'isi yose niwe musitari kurenza abandi wowe urashaka kuba umusitari wa karitsiye okay uzatahira kuba umusitari wa karitsiye uyu muntu nashyigikira ni umuntu wavuga yuko akabije akomeje kugira ngo abe umusitari mu ijuru kuba umusitari mu ijuru ni iki rero ni uguca bugufi ukubaha Imana ugasenga ndetse ukubaha n'abo yaremye ukaberera imbuto zikwiriye abihaniye umuntu utera imbuto zikwiriye abihaniye uwo nguwo ntabwo azavuga ngo azajya mu ijuru kuko ijuru ni iry'abihaniye Imana ishimwe cyane bityo mu bigaragara nuko twebwe abantu biyemeje guca bugufi biyemeje gusenga abantu dukomeje kubaha Imana ndetse no kubaha abantu Imana yaremye ndetse no guca bugufi duhora twiyeza buri kanya kuko ntago tuzi umunsi n'igihe Yesu azazira ahari yenda yaza mu kanya wowe isuzume urebe ngo mbese igihe cyose wamaze uvunika ukizwa aka kanyaje yagutwara batagutwara byaba ari agahinda habaye hari ibintu wibujije kugira ngo uzabone ijuru
ariko akantu gatoya kakubuza ijo imana itubabarire cyane imana itugirire neza imana itwambike imbaraga imana idushoboze kuzagera ubwami bw'imana imana ishimwe cyane yesu niyo nzira y'ukuri yesu umuntu n'imbabazi ubize isaha akakanya yiteguye kubabarira umuntu wese uciye bugufi akamusaba imbabazi nawe rero niba wumva hari aho wacitse intege nawe niba wumva hari aho utagenze neza niba hari ibyo wakoze ubona bigutandukanya n'imana ihunge n'imana muri aka kanya ucyumva ubu butumwa ihunge n'imana ucyumva iyi mesaje birashoboka yuko yaba hari ibyo imana yaguhamagariye gukora ukaba utinze kubikora wowe ntabwo uzi igihe bwababwiriye hari uyu munsi haba ari ku manywa ariko ejo bukaba bwinshi sohoza icy'imana yagutumye sohoza icy'imana yavuganye nawe hari n'abantu tukomeje kubona ukavuga ngo imana ngo yavuganye nanjye yavuganye nawe ariko niba yaravuganye nawe kwizakuzamura ugomba nawe kuba sapoti w'imirimo y'amaboko kubera ko ijambo ry'imana riravuga ngo nzahira imirimo y'amaboko yanyu gusenga imana umuntu ufite imbaraga mu guca bugufi umuntu ufite imbaraga muri byose imana ishimwe cyane niba imana ivuganye nawe nonaha ikakubwira ngo hari icyo ngiye kuzagukorera ntabwo ubuze inzira kizacamo uri karibu gufungura ibitekerezo byawe kugira ngo ufungure inzira z'imana inzira z'imana zirenga ibyo ahari waba utarangiye kuza inzira niba zirenga ibyo shakisha inzira yose imana ngaho rero inshuti bakundwa mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro mushaka kutuvugisha cyangwa se kudusangiza ubuhamya cyangwa se kudusangiza ibiganiro ndetse n'ibitekerezo biremewe ni karibu wajyaho hasi hariya hariho nimero ushobora gucishaho ubutumwa bwawe hariho nimero wabarizaho serivisi zijyanye no ku biro bosco abayoborwa n'imana nibo bana b'imana abayoborwa n'umwuka w'imana nibo bana b'imana shalom